Yesu yubahwe ibihe byose, Imana ihabwe icyubahiro. Shalom ahantu uri, shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom shalom, ndagushuhuje, igihugu cyose uherereyemo, shalom. Karibu dusenge, zinduka usenge, byuka usenge. Njye wumva kuri mikoro ndi Mame Benezeri. Reka dusome Abaroma igice cya 8, umurongo wa 26 kugera kwa 27. Iri jambo riri kumfasha, riri kumfasha. Ndagira ngo unyemerere kuri iyi tariki ya mbere ibanziriza ukwezi usengesha Umwuka Wera w'Imana. Reka dusome twumve kuri 26, Abaroma 8, 26 kugera kuri 27. Aravuga ngo: "Uku niko Umwuka adufasha mu ntege nke zacu, kuko tutazi uko dukwiriye gusenga, ariko Umwuka ubwe niwe udusabira aniha iminiho itavugwa. Kandi irondora imitima izi ibyo Umwuka atekereza, kuko Umwuka asabira abera nk'uko Imana ishaka." Aha mfashije, kuko Umwuka, hareruya, asabira abera nk'uko Imana ishaka. Zinduka usenge, byuka usenge, ukwezi kurashize winjiye mu kundi. Bwira Umwuka Wera ngo: "Nsengera." Nicyo cyifuzo cy'uyu munsi, ngo uku niko Umwuka Wera adufasha mu ntege nke zacu. Bwira Umwuka Wera ngo: "Ku kwezi mfasha, ahari hari intege nke nsukiramo imbaraga." Bwira Umwuka Wera ngo: "Sinzi no gusenga." Bwira Umwuka Wera ngo: "Nyigisha gusenga." Bwira Umwuka Wera ngo: "Nyigisha, nyigisha uko nasengera aba bana, nyigisha uko nasengera uru rugo, nyigisha uko nasengera uyu mugabo, nyigisha uko nasengera uyu muryango." Haleluya. Ngo ariko Umwuka ubwe, haleluya, ubwe niwe udusabira aniha iminiho itavugwa. Twabivuga nabi tubibwira Imana, ntitwamenya kubitondeka, ariko Umwuka w'ubwo iki gitondo aradusabira. Bwira Umwuka Wera ngo: "Nsengera." Ntuzajya ugera ahantu wumva ubuze n'amagambo uvuga, ujye ubwira Umwuka Wera ngo: "Nsengera." Uti: "Mwuka Wera, nsengera." Ubwira Umwuka Wera ngo: "Nsengera." Wowe uba uri kuramya Imana, ubwira Umwuka Wera ngo: "Niho iminiho." Hari iminiho itavugwa, hari iminiho njye ntabasha kuvuga, hari iminiho njye Ana yarasenze ubwira bwo akomanya iminwa, ariko Umwuka Wera amunihira iminiho itavugwa. Hari aho atagezaga kubera twambaye umubiri, hari aho tutageza, ariko Umwuka ubwe atunihira iminiho itavugwa. Ngo irondora imitima, iyo Mana izi ibyo Umwuka atekereza. Yo, aya magambo yamfashije cyane, sinzi ukuntu yababwira. Uko Umwuka asabira abera nk'uko Imana ishaka. Reka dushimire Imana itugejeje muri uku kwezi. Urangiza ubwira Umwuka Wera ngo: "Nsengera." Bwira Umwuka Wera ngo: "Mfasha mu gusenga." Bwira Umwuka Wera ngo: "Nyigisha gusenga." Bwira Umwuka Wera ngo: "Najyaga mbicurika, none ndarinje ngo mfashe kubicurukura." Bwira Umwuka Wera ngo: "Najyaga mvuga ngo ndazinduka, ariko sinzinduke. Mbashije imbaraga zo kubyuka nzenge, mbashije imbaraga zo gusoma ijambo." Gira icyo ubwiye Umwuka Wera agufasha uku kwezi mu bijyanye n'imibereho yawe ya gikristo, bijyanye n'imibereho yawe yo gusenga, bijyanye n'ubuzima bwawe busenga. Bwira nihe biri gupfira, nihe wari unaniriwe, habwira Umwuka Wera iki gitondo. Icyo cyifuzo twazanye, imitima yacu tuyemerere Umwuka Wera yijagajage, hanyuma hari intege nke amenye uko atunihira iminiho. Haleluya! Ndagushima Mana, Mana yandemye, ukaturema, ukadushyira kuri iyi si. Ni ubuntu ko tukiriho, utwemereye ubundi buntu, ukwezi gushya, umunsi mushya, itariki nshya, ibihe bishya, ibintu bishya, abantu bashya, ayiwe, isaha nshya. Turagushimiye, turi hano. Ushimwa, wakoze ku mpano y'ubuzima. Kubaho ni wowe ubiduhaye. Nushimwe, nuhimbazwe, nushyirwe hejuru, iyi Mwuka Wera w'Imana. Icyifuzo cy'uyu munsi ni uko wadufasha mu ntege nke zacu. Twambaye umubiri, umubiri ugira intege nke, umubiri uraruha, umubiri urananirwa, umubiri uraruha. Ariko muri izi ntege nke sukamo imbaraga nshya, tuvugurure. Wazanye ukwezi gushya, ibihe bishya, ntudusige natwe mu bishaje, ahubwo tuvugurure, tuvugurure mu gusenga. Ntituzi uko dukwiriye gusenga, ntituzi uko dukwiriye kubivuga, ntituzi uko dukwiriye kwifata, ariko tunihire iminiho. Dufashe mu gusenga. Turifuza ngo ujye dushyira mu rundi rwego rwo gusenga, imisengere yacu ihinduke. Ntidushaka kuba kuri level twari dusanzweho, ntidushaka gukomeza kuvuga uko twavugaga imbere ya Data. Oya, oya, dufashe. Hari n'ibyo tutazi kubwira Imana. Ndimo ndagusaba ngo tunihire iminiho, nihire iminiho abera bazinduka bagasenga, nihire iminiho abagore n'abagabo, nihire iminiho itorero, nihire iminiho iki cyumba cy'amasengesho, nihire iminiho iyi porogaramu ya gusenga mu gitondo. Haleluya! Imitima yacu ngiyi, irondore icyo udashima kivemo. Maraso Yesu natwuhagire, oza amazina yacu. Maraso Yesu oza ingingo zacu, umutwe, igihimba, amaguru n'amaboko. Oza mu mwuka wacu, oza mu bugingo bwacu. Icyo umwuka udashima kivemo, icyo twahemutse kivemo, utwozeho ikibi cyose. Haleluya! Umwuka Wera yirondora imitima, ibyo umwuka atekereza. Umwuka Wera w'Imana, dusabire kuri Data. Hari ibyo dukeneye ku kwezi, dusabire duteze ibiganza, wowe bidusabire turabihabwa. Hari inzira zacu dushaka kunyuramo, bidusabire. Hari aho dushaka kujya gutata no gukomanga, dusabire. Hari aho dushaka kwinjira, hari imiryango dushaka kwinjira, dusabire. Icyaduhereje inyuma, dusabire kiveho. Icyatumye tutakira ibyacu, dusabire kiveho. Yo, icyatumye tudindira, dusabire kiveho. Icyatumye turangara, dusabire, dusabire tubohoke ibyatwizingiyeho, dusabire. Haleluya! Duhe izindi strategy nshya, izindi ngamba nshya gituma dufata imyanzuro noneho mu kanya tukabivamo. Dusabire duhe abakristo bahagaze mu gihe nk'iki. Uyu munsi turambitse mu biganza byawe, gumya uganze Mwami. Ukwezi turakuguhaye, tegeke byose birakumvira. Mwuka Wera w'Imana, ndagukunda, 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 ndagukunda. Wowe udusabira nk'uko Imana ishaka, kandi ibyo Imana ishaka ni byiza kuri twe. Turagushimiye, ukore n'ibyo tutavuze, unihe n'iminiho tutavuze. Uyu munsi tuwufatanije n'ubuntu bw'Umwuka Wera, imbabazi z'Imana zitwomeho, uduhire mu nzira zacu zose. Twatuye umugisha muri uku kwezi, twatuye umugisha mu rubyaro, twatuye umugisha mu bifatika, twatuye umugisha mu isi y'umwuka, twatuye umugisha mu butaka duhagaze, mu bihugu turimo, twatuye umugisha wo kurama, twatuye umugisha wo kubona ibyiza, twatuye umugisha wo guhozwa amarira, twatuye umugisha mu isi hose, natuye umugisha mu bera, natuye umugisha muri iyi porogaramu ya gusenga mu gitondo, mu izina rya Yesu, amen. Shalom.